umukozi wawe ugiye kutuganiriza ijambo ryawe, ntaba ari we ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro, kandi uha imitima yacu guhembuka, kandi ijambo ryawe ribera igisubizo, ku ijambo ryawe ni imbaraga ihesha uwizera wese gukira. Turagushimiye ko ubikora neza mu izina rya Kristo Yesu, amen. Haleluya. Haleluya. Naringize ngo muranyihoreye niko ndumva kabaraga kakiri. Turashimira Imana ikomeje kutugirira neza, yabanye natwe tugeza hano amahoro. Namwe turabashimira, mwatwakiriye neza, turumva twishimye, tuguwe neza. Hanyuma nitwa Twahirwa Remo, umuvugabutumwa bwiza, guturuka hariya mu majyepfo mu rurembo rwa Huye, mu itorero rya Taba. Duhaguruka baduhaye intashyo kugira ngo tuzasuhuza abera b'Imana, hamwe n'izindi zose mfite abera bagiye bampa hirya no hino. Reka dufatanyije na korali Riba intashyo twakiriye z'itorero, barambura ibiganza tuzitange, nimuzakire. Yesu abahe umugisha, murakoze cyane. Hanyuma ndifuza ko dusoma ijambo ry'Imana twihuse. Dusanga mu buhanuzi bwa Mika, muhanuzi Mika, ibice byaho ni 6. Turasoma umurongo wa 5. Turasoma umurongo wa 5, hanyuma tuganire kuri iri jambo, ubundi dusenge. Mika ibice 6 umurongo wa 5. Niba mwahageze mureke dusome. Haranditse ngo, yemwe mwa bwoko bwanjye, noneho mwibuke icyo Baraki umwami w'i Mowabu yagambiriye, n'icyo Balamu mwene Bewori yamushubije. Mwibuke uhereye i Shitimu ukageza i Gilugali, kugira ngo mumenye ibyo gukiranuka Uwiteka yakoze. Amen. Ko mwanze kunyikiriza bigenze bite? N'aya magambo nshaka ko tuganira. Mushake mufunge Bibiliya, hanyuma tuganire kuri aya magambo. Yesu abahe umugisha. Ndashaka kuvuga kuri aya magambo muri uyu mwanya. Mu iteraniro rya mbere twaganiriye iminsi ya kera no kwibuka imirimo Imana yakoze, na n'uyu niho tukiri, kuko dusomye amagambo avuga ngo n'ubundi twibuke imirimo, twibuke ineza y'Imana yakoze, uhereye i Shitimu ukagera i Gilugali. Itorero mumfashe kubyumva neza. Bibiliya iravuze ngo mwibuke icyo Baraki mwene Bewori yagambiriye, kandi mwibuke n'icyo Balamu yamusubije. Aya magambo aratwereka ubwoko bwa Isiraheli bugeze mu gikombe cyitwa Shitimu. Ahangaha bari bageze aho bita i Mowabu, bahahuriye n'ibibazo bikomeye, kuko bageze i Mowabu ngo Baraki
yagize ubwoba. Iyo usomye mu kubara ibice 22 ndibwira ku murongo wa 4 niho usanga avuga ngo ubu bwoko cyangwa se ngo uyu mutwe uzagukunuza nk'uko inka zikunuza ubwatsi mu rwuri. Hanyuma ngo agira ubwoba, ashaka ko Baramu yaza akavuma ubu bwoko kugira ngo butazagera ku ntego y'Imana yagambiriye, kuko Baramu yari afite impano yo kuvuma. Ngo Baraki aravuga ngo nzaguha ibiguzi byose ushaka, ariko uzaza umvumire ubu bwoko. Muri iki gikombe cy'Ishitimu Bibiliya iratubwira ngo baganditseyo, Baraki atumaho Baramu, Imana ibwira Baramu, iramubwira ngo mva Baramu, bariya abantu ntabwo wemerewe kubavuma kuko ari ubwoko nahaye umugisha. Baramu akomeza kugerageza no gusenga, akomeza kwinginga Imana ngo imwemerere kujyayo, ariko Imana iramubwira ngo uzavuga icyo nzasira muri wowe, ntabwo uzavuga ibyo wishakiye cyangwa ibyo Baraki agambiriye. Bibiliya iratubwira ngo Baramu akomeza ahata Imana, Imana iramubwira ngo genda. Ahageze Baraki aramubwira ati icyo nshaka, ndashaka kumvumira ubwoko, ukabumvumira kuko bwaduteye ubwoba, jewe n'amahanga duturanye twababonyemo ubundi bushobozi n'ububasha, rero ndagira ngo bamvumire. Bibiliya iratubwira ngo Baramu aramubwira ngo reka ngerageze, ariko icyo Imana izasira muri jewe nicyo nzavuga. Hanyuma ngo Baramu ngo yubaka igicaniro, aragenda. Amaze kwegera igicaniro ngo atangiye gusenga no kubwira Imana no kuyinginga, ngo aranamiza aravuga ngo ubu bwoko n'ubwoko butuye ukwabwo, n'ubwoko Imana yahaye umugisha. Aravuga ngo none nabasha ne kubavuma kandi Uwiteka yarabahaye umugisha. Haleluya. Muri iki gikombe cyitwa Shitimu, ni igikombe kibamo imivumo, ni igikombe duhuriramo n'imivumo, ni igikombe duhuriramo n'ibiturusha, ariko turashimira yavuze ku buzima bwacu mbere kwitatuma ibyo Baraki agambiriye bitugeraho, kuko iturinda ntabwo ihunikira, iturinda ntabwo isinzira. Niko Dawidi yaririmbye muri Zaburi 121, aravuga ngo ntabwo igisinzira, nta nubwo ihunikira, ngo n'ikirenge cyacu ntabwo kizateguza. Haleluya. Baramu aragerageza ngo yagiye mu bicaniro bigera muri 7, agenda ashaka kuvuma. Ngo igicaniro cya nyuma yakijyanye ku musozi muremure, ngo agiye kwanamiza, ngo aravuga ngo ndamureba, ngo ariko si ubu ngubu, ngo ndamwitegereza, ngo ntandi bugufi, ngo ari kucyazana ntazapfa nk'uko abakiranutsi bapfa. Yari amaze kubona Yesu uri mu bwoko bwe. Reka mbabwire torero, Imana irimo. Imana iri mu itorero. Nubwo uyu munsi wabona bimeze nabi, ukabona ibibazo birahari, ukabona turi Ishitimu, ariko hari Imana iturinze. Yesu nashimwe cyane. Ahangaha muri iki gikombe cy'Ishitimu kandi harimo ubugambanyi bukomeye. Bibiliya iratubwira ngo Baramu amaze kubura uburyo bwo kuvuma, ngo abwira Baraki ngo reka nkumenere ibanga. Hari abantu bamenye ibanga ry'umudendezo wacu, ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana iracyahari, ihindura uburyo igatanga ubundi buryo, iracyahari. Uburyo bw'Imana buracyari igihome gikingira abatunganye. Baramu aramubwira ngo umva, ndagira ngo nkubwire ngo ubu bwoko ntiwabushobora, kuko Imana iri muri bwo irakomeye, nta bupfumu buri muri bo, nta rwango ruri muri bo. Aramubwira ngo nta busambanyi buhari, ngo icyakora biramutse bije bikabageraho, ngo Imana yabavamo. Amena ibanga. Ntabwo tugambanirwa n'abakuru, ntabwo tugambanirwa n'abakure, n'abazi amasezerano yacu y'icyo Imana yavuganye natwe, n'abazi imbaraga ziri muri twe. Ariko turashimira Imana, nubwo Satani amenamo amazi, hari Yesu ugenda asukamo amavuta. Imana zandaba, nicyo gituma nkamwa bagasanga ntabwo twigeze dukorwa n'isoni. Dufite Imana, dufite Imana. Hari abantu bajya batwibeshaho, nyabuna kubivuga twebwe turi abagabo, tunywa n'igikoma tukamenya n'igikombe. Ndagira ngo mbabwire ngo ntimuzatwibeshe,
abo bazababura ngo ntibaba abagabo batanyweye ngo kamwe batashizemo ka sikoro ngo ntibaba abagabo. Ni abagabo banyweye nta kindi, ariko twebwe turi abagabo. Ishitimu hari abagambanyi bakomeye bakugambanira mwarasenganye, bakakugambanira mwarasangiye ingaburo, barabamenye ibanga ry'Imana, baravuga ngo icyabashobora ngo ni uku ubupfumu bwababamo kubera yuko nta bupfumu buhari. Hanyuma baracyayitaye mu gutwi, aravuga ngo reka ze mpereke. Abakubira n'abadaheruka umusaba vino, abakubira n'abadaheruka akanyama kubera ubutayu, abakubira n'abadaheruka ibirori kubera ubutayu. Arangiza ategura ibirori mo wabo, Bibiliya iratubwira ngo bategurira inzoga n'inyama ziterekerejwe. Arangiza arabahamagara arababwira ngo nimuze tujye mu birori. Reka babwire abakore mumenye imbibi zanyu. Reka kuvuga mumenye imbibi, dufite imbibi tutarenga. Kandi nayo muhugire ngo ntuzagire umuntu n'umwe wibeshaho, banza umenye amakuru y'Imana ivugana nawe. Amaze kubatumira ngo arategura, afata igipasi yafunga hano, arangiza ashyiramo abagore bambaye ubusa, ategura inyama ziterekerejwe, ategura na vino baranywa. Bibiliya iratubwira ngo bakajya bitura imbere y'ikigirwamana cyitwa Bewori, ngo bakakitura imbere barabyina. Warangiza abonye bamaze gufatwa, akuraho cya gitambaro. Abagore b'abamowabukazi bambaye ubusa baraza, batangira kubyinana nabo. Binjirwamo n'ikintu cyitwa ubusambanyi, binjirwamo n'ibigirwamana. Bibiliya iratubwira ngo uhereye uwo munsi mugigi bashokamo irabica. Urumva umugambi? Na n'uyu munsi Satani aracyafite uwo mugambi, ariko turashimira Imana ko iyo dusenze Imana iraduhishurira. Iyo dusenze Imana itubwira gahunda, Imana itubwira inzira tukwiriye gucamo, hanyuma tugakomeza urugendo. Haleluya! Imana nishimwe, Imana twiringiye ni Imana ishobora byose, igitureberaho tutareba. Bibiliya iratubwira ngo bageze ku rwego umusore w'Umwisiraheli azana n'umugore w'Umumowabukazi gusambanira mu mahema, azana umugore w'Umumowabu gusambanira mu mahema y'Imana, gusambanira aho bari banyuze imbere y'uruhimbi rw'Imana. Byari bivuze ngo ubusambanyi burazamuka kugeza igihe bwinjira mu bakristo, burarenga buragenda bwinjira no mu nzu y'Imana. Batangarize ko uyu munsi wa none mukwiriye kumenya neza Imana iba mu bantu, kubera yuko ibigirwamana n'ubusambanyi bitabarimo. Imana ibana n'abantu bayo kubera ko buzuye ubwenge mu mitima yabo. Ibyo nibiba muri twe bigwiriye bizatuma Imana yururuka ikabana natwe, igasohoza icyo yagambiriye ku buzima bwa buri wese. Bibiliya ivuga ngo iki? Bibiliya ivuga ngo umugabo witwa Feneyasi we yari yicaye ku ruhimbi, ngo ababazwa n'icyo kintu kiba, bagira ifuhe rikomeye, aramanuka agafata icumu, ngo yagiye arahinguranya uyu musore w'Umwisiraheli n'uyu Mumowabukazi, abakubita icumu. Arangije ngo kuri bajomba arashigisha. Uwiteka ari mu ijoro aravuga ngo ndumva nishimye. Aravuga ngo oke, uhereye uwo munsi umugigi irahagarara. Uwiteka ahita avuga kuri Feneyasi, avuga ngo nguhaye isezerano ry'amahoro uhereye none n'abazagukomokaho, kuko ukoze icyari kiri ku mutima wawe. Mwaretse tugakora ikiri ku mutima w'Imana. Haleluya! Mumfashe nshobora kuba ibintu by'iminota nabyo by'imibare byaratangiye. Haleluya! Bibiliya yatubwiye ngo mwibuke iby'aba bagabo, mwibuke iby'aba yagambiriye n'izo Balamu yamushubije. Balamu yakoze ikintu cy'ubugome. N'uyu munsi wa none ndagira ngo mbabwire ngo dufite ikibazo gikomeye. Ndimo ndabona muri iyi minsi uri gusanga abantu barasize hanze amabanga y'abantu b'Imana, ugasanga ibintu byahindutse nk'ibisanzwe. Ariko Imana yacu ntabwo imenyerwa, ihora ari Imana ibihe byose, ihora ari inyambaraga. Ndagira ngo mbabwire ngo imirimo yayo ntihagarara, ntabwo izahagarikwa n'abanyabyaha banze kwihana.
uyu munsi wa none imirimo y'Imana izakomeza, niyo kwizerwa, nawe twebwe tutakwizera, kandi kubera ko ariyo kwizerwa no kubikora izabikora. Gilugari ngo wibuke ineza y'Imana yahabaye, kubera ko kuva inshuti y'umukagera Gilugari urumva ibyo bahuriyemo nabyo. Hari n'ikindi kintu cyitwa Yorodani. Hanyuma muri iyi Yorodani ahangaha inshuti niho Mose yaviriye mu mubiri, Imana iramusezerera, iramubwira ngo ndagusezereye. Ngo Yosuwa yashaka ko wambuka mu bwoko ukabwambukana Yorodani ukabugeza hariya hakurya, aramubwira ngo nzabana nawe nk'uko nabanaga na Mose. Ndamubwira ngo uhereye uyu munsi nzagukuza imbere y'ubu bwoko kugira ngo uzabe urukorana nanjye. Ibi biratubwira ngo bambuka Yorodani icitsemo kabiri, basiga ibihamya by'uko Imana ikoze imirimo. Hari ibihamya dufite by'Imana, aya mabuye twarayashinze, abana bacu barabizi, n'abazabakomokaho bazabimenya ko Imana yaduhamagaye, iyanguye mu burasta, iyanguye mu mayibobo, iyangize muganga, ni Imana yo kwizerwa. Ibi bihamya birahari, biranditswe, n'abazakurikira bazabibona. Jye nabaye mayibobo i Kigali sejemo n'igikoma, ntoragura imigati yaboze abacuruzi bajugunye, ajya gasomongera ibigage bivuye rugende kwa Siyeri hari imbere ya bare randevu. Ntabwo mubizi, ntabwo mubizi. Nabaye kigingi w'imodoka muri uyu mujyi wa Musanze. Ahangaha najyaga nirirwa inyuma y'ikamyoneti nirukankaho njya kurangura ibizamu hariya hepfo muri Nkumba, nkazizamukana nkajyana hariya za Gataraga, nkagenda hose za Byangabo. Najyaga ngemura ibiryo kuri Apikire, muri iyo modoka nirirwaga nirukankaho. Nagira ngo mbabwire ngo Imana ihindura amateka we. Turashimira Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo, turashimira Kristo wemeye kuza. Bibiliya iravuga ngo uyu nguyu ni umugabo w'abapfakazi, ni se w'imfubyi zose, niwe ujya umenya abadafite shinge na rugero, akabatuza no mu masi. Sindi kuriya niyo bari marere, jewe nakoze ubukwe kuwa mbere zashyirwa kuwa gatandatu, nari mfite ibiceri 350. Mbatangarize ko Imana yacu itanyura uko igeze. Bagiriye inama barambwira ngo hunga ugende kugira ngo isoni zitazagukora, arambwira ngo n'ubundi wasanga uri n'umutekano. Ariko turashimira Imana, hejuru y'amagambo abantu bavuga hari ijambo Yesu avuga. Kugira ngo nabo nabizi ko ubukwe bwari sipesiyali. Mujye mureka tuvuge Imana. Kwambuka Yorodani ngo baragiye bageze hakurya mu gikombe cya Yeriko. Bibiliya iratubwira ngo Yosuwa arababwira ngo mushinge ibyo bihamya kugeza igihe abazababaza imirimo Imana yakoze muzayivuga, mukayibereka n'abana banyu bakayibona. Kabiri, Imana iramubwira ngo fata abantu bose babaye hariya badakebwe. Umunsi hari abantu batarakebwa imitima yabo, bagifite intonganya mu mitima, bari muri korari, bagifite inzangano, bagifite ibintu by'ubugome muri bo, bagifite ibyaha banze gukebwa mu mitima yabo. Arababwira ngo genda abo bose ubakebe, ibikoba bitwikira ibituzo byabo bivana. Biratubwira ngo Yosuwa aragenda arabakeba, wamaze kubakeba bajya mu mahema yabo, ngo baragenda kugeza igihe bakiriye, ngo bakimara gukira Uwiteka abwira Yosuwa, aramubwira ngo umva, uyu munsi wa none itangazo muhaye ni uko nguyeho igisuzuguriro abanyegiputa bose babasuzuguye. Uzasome Yosuwa ibice 5:8 kugera ku 9. Aramubwira ngo igisuzuguriro cyose abanyegiputa babasuzuguye ntibavanyeho uhereye uyu munsi. Biratubwira ngo Uwiteka akimara kubabwira gutyo yahise ahindura gahunda. Uwo munsi abahindurira icyo kurya, indyo irahinduka. Hari igihe Imana iguhindurira indyo ikagukura ku birayi gusa bya buri munsi n'ibijumba bya buri munsi, ikaguha n'akaboga.
Yesu arankunda. Bari dufite icyayi utuvuta twisigaga se reka narakujukaga nasa n'umweru yanjye bakambwira ati dore kimeze agatsinda atoza apfa ntacyo wimariye gusa urabona ntacyo wimariye aracyariho imirimo y'Imana yarayibonye. Data ejobundi yarambwiye ati mwana wanjye iyo nkurebye numva mfite ipfunwe, ndamubwira ngo igihe cyose muzarambwira ngo ibintu byose nagukoreye mba ntekereza ko ubyibuka. Ndamubwira ngo narakubabariye, ihumura narakubabariye, dufite imbabazi mu mitima yacu ko ibyo bakoze nabo sibo, kwari kugira ngo Imana ireme ibihamya, ireme amateka. Reka ngutangarize muri iri teraniro, naho abavandimwe baba baragutaye cyangwa se no bakaguta, naho waba udafite shinge na rugero, reka ngutangarize ko kwa Yesu byose birahari. Abavandimwe barahari, ababyeyi barahari, kwa Yesu tubahuse. Niyo mpamvu ubona tuzina tutanyweye twamuca. Ariko Imana yacu ni Imana yacu. Yesu nashimwe cyane. Icya kabiri cyabereye i Gilgali, Bibiliya ivuga ngo uhereye uwo munsi bamaze guhindurirwa iyo manu yaribongera kuyirya, ngo hanyuma babonye ibigugu by'ingano. Njya nibaza ngo ibi bigugu ninde wabihunitse, ninde wahunitse ibi bigugu by'ingano, ngo ndetse ngo n'iby'ibigori uhereye uwo munsi barabibona, ninde wabihahunitse. Nabwiye abantu ndababwira ngo mu ijuru nta crise economique yahabaye. Kabiri, nta biciro byazamutse mu ijuru, naho uyu munsi ibiciro byazamuka bikatumbagira bikagera aho udashoboye. Ijuru riracyashoboye we, ijuru riracyashoboye, ijuru riracyafite gahunda ku bantu bato. Ntabwo tuzakorwa n'isoni, ntabwo tuzajya gusabiriza ngo ibintu byananiranye. No, ntabwo binanira. Have garukira aho ngaho. Yigishije ijambo ry'Imana avuze ngo muhaguruke tubasengere, ntawananze. Barongera barebera rimwe, baranyitegereza uko nari imeze, n'ubwanwa nabubohaga inweri utaza gukina. Nashakaga ikintu cyose cyaba ikinyuranyo cy'abantu. Kuba inyamaswa ntabwo byari kunkundira, ariko numvaga ubuzima bwararangiye. Ariko turashimira Imana, iyi duhamagaye twigisha neza, idutoza ikinyabupfura, iduha kugendera muri disipurine nziza. Uyu munsi umbonye ntiwamenya ko nigezemo amayibo. Abasunikishije imigeri uyu munsi basubira. Ntabwo bapima. Ndangije umubwiriza arangije kubwiriza aravuga ngo bakeneye ko tubasengera nibahaguruka. N'igihe juru barongera barandeba, barasenga. Bamaze gusenga ijwi rirambwira ngo genda umubwire ngo ko nshaka kwiga umubatizo uranyandika. Uwo munsi ako kanya ijwi rimaze kubimbwira, ndagenda mpita mubwira nti uranyandika niga umubatizo. Arambwira ngo nigisha kuwa kabiri saa 8, tegereza nze nkwandika. Yaranyanditse, amaze kunyandika ndagenda. Ngeze kuri geto ryajwi rirambwira ngo ntugire icyo urya cyangwa unywa, hanyuma ntunicara utabonye Bibiliya. Nashatse Bibiliya kugera nimugoroba ntarayibona. Ntabwo nari nzi aho Bibiliya bayigurira, sinari nzi uwo nayisaba. Nagendaga nshakisha, nahura n'umuntu nkamubwira muri gendaje, nkamubwira ntihagararaje bazaje bonaje hehe Bibiliya yaje, nkamubwira mu gisaje. Yandeba agahita yigendera akavuga ati noneho rasita byarangiye. Hanyuma nshaka Bibiliya kugera nimugoroba ndayibura. Bigeze nimugoroba nzamutse nsubiye kuri geti, ijwi rirambwira ngo navuze kuticara, utagira icyo urya cyangwa se utagira icyo unywa utabonye Bibiliya. Iyo ngeze ahambwira abakristo ni nyamuneka nimutunge Bibiliya. Uyu munsi usanga abantu Bibiliya batayiha agaciro, ariko ahangaha harimo ubuzima, harimo imbaraga, harimo amasezerano, harimo kurindwa n'Imana, harimo ijambo rirema, harimo ijambo ritanga ubuzima, harimo ijambo riha umuntu umutsima akarya. Harimo umutsima umara inzara. Subira mu muhanda ndayibwira ngo wagize umurokore kabaye, nireka nze njye mu muhanda ubwo ndayitora. Nagiye mu muhanda nkareba iburyo bw'umuhanda muri kaburimbo n'ibumoso, hanyuma Bibiliya
utayibona, ariko mbona umwana w'umuhungu uvuye gusenga ari nimugoroba afite Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo. Hanyuma mubonye imbere yanjye ndamuvuga nti nocikaje umunsi ni amuraje, ndayimwambura. Nyamburaje ni nocikaje. Hanyuma twagiraga systeme yo kurya umwanda, mpita n'irya umwanda. Kurya umwanda no kurakara nta muntu muvuganye, ijisho rigahita rishirira. Hanyuma twabyitaga guceka. Hanyuma umwana ngezeho bitamubwira ni hagararaje, akimbaza ngo ni ibiki, ndamubwira ni nta yindi Bibiliya ufite. Arambwira ngo iyo ufite iri mu rugo, ndamubwira ni zanaje iyo ngiyo. Akimara kuyimereza namuhaye 1,200 niyo nari ifite. Icyo gihe Bibiliya yaguraga 470. Hanyuma mpita mfata Bibiliya, rya jwi rirahindura rikajya rimbwira umurongo nsoma, ngasanga ibizo nari ndimo nibaza mu mutima wanjye, igisubizo cyanditse muri uwo murongo. Mpagarara ku muhanda ndayibwira ntungiza umurokore kabana, ndayibwira nti none aha ngaha ndagira ngo tuvugane ibi bintu. Niba uzi kuri Imana ukaba umpamagaye, ukaba ufite imbaraga, ndagira ngo uyu munsi sinzongere kunywa urumogi n'itabi n'inzoga, kandi uhereye none unyuhagire ubihuremo mere nkaho ntigeze mbikora. Mpereza umurongo ndasoma, sanga igisubizo kirimo. Ndayibwira ngo kabiri, ndumva uyu munsi ungize umurokore. Niba uzi kutazangeza mu ijuru, unyihorere nkomeze nibera umurasta, n'ubundi byararangiye ntaho najya. Hanyuma ihita umurongo ndasoma, maze gusoma nsanga igisubizo cyanditsemo. Nyibwira icya gatatu, ndayibwira ngo unyemereye kuzangeza mu ijuru, sinshaka kuba umurokore w'igipfu, sinshaka kuba umurokore waguye, ndashaka kuhereye none kuzageza mu ijuru mbwiye tuzajya tugendana utandetse. Ihita umurongo ndasoma, funga Bibiliya ndazamuka. Ngeze kuri gato abarasta bahita bambwira bati no banaje nawe gendaje, wabaye mu Babyloni. Ndababwira nti no gendaje none igendaje. Hanyuma bwaciye mu gitondo nkora amasengesho yo kwiyiriza ubusa. Abantu badasenga, abantu batazi kwiyiriza ubusa ngo basenge Imana, bagirana umubano wihariye n'Imana, begera Imana bayibwira ibyabo, birirwa batanga ibyifuzo nkaho uyu munsi wa none bananiwe kugera imbere ya se, nkaho bafite isoni zo kugera imbere y'uwababyaye akabarera akababeshaho. Ndagira ngo mbatangarize ko gusenga bigira imbaraga, gusenga bizana ububyutse, gusenga bihindura, bikubita hasi imisozi. Nasenze iminsi 3 ndirimba 68 mu gakiza, ivuga ngo ntabwo nkwiye kujya niganyira nibaza uko ejo nzaba merewe, zajya nibuka yuko ihoraho imenya ibyo byose uko bingana, ifite umutima w'urukundo, irungisha ibinkwiriye, umunezero n'umubabaro byose binzaniramwe amahoro. Ya haleluya, Yesu yarabikoze. Reka niyo gutinda ahangaha, iminota irarangiye. Hanyuma mu minota asigaranye ndagira ngo nkubwire none uyu munsi ndashimira Imana higejeje. Ndashimira Imana. Uribaza nawe urugendo rwo kuva mu bumayibobo kugeza kuri iyi saha, kuri uyu munsi. Muri 2003 nafashe umwanzuro, nabaye mwarimu muri 99. 2003 mfata umwanzuro, nkiri mwarimu mfata umwanzuro, ndagenda njya kwiga, najyanaga n'abana banjye. Uyu munsi umwana mutoya afite imyaka 23, niwe muherereze. Ubwo umukuru afite 29, mfite abana 4. Ngubu wabimenya iyo turi kumugira ngo ni ba petit frère, kubera amavuta y'Imana akomeza agenda asa. Yaravuze ngo baba mu bikari by'Imana bazashishira mu bikari by'Imana, ngo kandi bazakomeza kugira amakakama y'itoto. Ayo ni amahame y'Imana. Yesu nashimye. Muri iyo myaka 33 naragenda gutangira segonderi muri Tronkombe. Ndagenda abana twajyaga tujyana ku ishuri. Umugore nashatse niwe wasigaye ari mama wacu twese. Twarangizaga igihembwe tukazana birote, tukazimuzanira, bakambwira bati papa nta bintu by'imikino, ufite amanota menshi niwe mama hemba. Nababwira nti ndabyemera kabisa. Nambaraga ipataro ya kake n'ishati, mbese ubwo nigaga ntaho mu rugo, abaturage bakanyitegereza bakifata
ku munwa, abandi bakavuga batari ko abantu bahaga nabi koko, buriya se agiye kugira gute, azabishobora se? Ntabwo mwebwe mubizi, imirimo Imana yakoze iratangaje. Mbivugiye ahangaha ntabwo twahava, kubera ko icyo gihe narize segonderi ndayirangiza, ndiga kaminuza ndayirangiza, uyu munsi wa none ndi muganga. Yenda wakwirarira aho abantu batari, bano barabizi. Hari ibitaro nakozemo hari Huye, n'ibitaro byigenga bya medikari, abantu bajyaga baza, umuntu yaza yandeba ukuntu umeze akambwira ati niba nta banga ni wowe boss wo hano. Nkamusobanurira nkamubwira ntabwo ari jye boss wo hano, nkamubwira nti boss yitwa gutya, jye nitwa gutya, kubera igikundiro Uwiteka aba yatanze, amavuta y'igikundiro ajya yazana. Hanyuma iyo nicaye ndi mu mvura cyangwa se ndi kumwe n'umurwayi, nibuka ko bitakozwe, nibuka ko bitavuye, nibuka imirimo ya kera, ngashimira Imana ko ibi byose byavuye ku Uwiteka, ari we wabikoze wenyine, ari we watumye ngera aho ngeze uyu munsi. Ndagira ngo mbabwire, mbatangarize ko Yesu ntaho atavana umuntu, ntaho atamugeza mu mbaraga ze n'ubushobozi bwe. Ndagira ngo ari we ushyira kwizera, kuko imbaraga ze zikora ibyo tudashoboye. Ubwenge bw'abantu iyo burangiye, ubwenge bw'Imana n'imbaraga z'Imana birakora. Muyimpere icyubahiro. Ngira ngo dusenge, tekereza iminsi ya kera, tekereza iminsi ya kera. Wasanga nawe hari amateka ufite, wasanga hari ibyo wanyuzemo, wasanga hari ibikomeye Imana yakurinze, wasanga uyu munsi wa none aho ikugejeje mu minsi yawe ya kera byari bikaze. Bigutere kuyiramburira amaboko, bigutere kuyubaha, bigutere kuyikorera, bigutere kumva Imana ifite agaciro mu buzima bwawe. Nurangiza uyiheshe n'agaciro aho uri. Bamwe muri mwe mwajyaga mwirirwa mukorera ibirayi hariya, mwirirwa mubyikorera mubitunda, ariko uyu munsi Imana yabateye iteka. Bamwe muri mwe mwarizabaye ibobo, abandi mwaryamaga ku mashara, ariko Imana yahinduye amateka. Abandi mwagendaga mufite ibintu by'ubugoro, ibintu byarabahindanije, ariko Yesu yarabuhagiye. Nimwibuke iminsi ya kera, hanyuma mumenye imirimo Imana yakoze, muyiramburire amaboko, Imana muyikorere. Yesu nashimwe. Ndagira ngo dusenge, ndagira ngo dusenge, ndagira ngo dusenge. Ushobora kuba uri hano uri indushyi, ariko ndagira ngo ngutangarize ko Yesu aruhura. Ushobora kuba uri hano utarabona Yesu, ibyaha bikuruhije, wumva udafite icyerekezo cy'ubuzima, igihe cyose utekereza ko wakwiyahura, ariko ndakubwira ngo Yesu aragukeneye, agufitiye impuhwe, agufitiye ibambe. Ushobora kuba uri hano utarabona imbabazi z'Imana, ariko Yesu arahari kugira ngo akubabarire. Imana ishimwe. Twese uko turi hano twibutse iminsi ya kera. Iminsi ya kera mwayibutse, mutekereje imirimo y'Imana yakoze ku buzima bwawe. Ndagira ngo umuntu wese wo muri twebwe ahaguruke, kuko hari iminsi ya kera, hari ibintu Imana yakoze. Ahaguruke ku maguru ye, abitekereza, abizirikana, narangiza yongeraho agaciro iby'Imana yakoze, kugira ngo ibone uburyo ikora n'ibindi. Wumve ko Imana uyu munsi iracyakomeje umurimo. Ejo hari korari yanyishe iravuga ngo ibikora buke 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 buke. Umugore twashakanye barambwiye ngo amaboko atareshya ntaramukanye. Data arambwira ngo sinzikamira ntayimbwa. Uyu munsi data na mama bariho na muka data. Imirimo y'Imana bayibonye, babonye imbaraga z'Imana, amaso yabo yarabyitegereje. Data amaze kunshoronga akantu kamwe ngira ngo mbabwire, yarambwiye ngo ntabwo nzikamira nayimbwa, ngo nta nubwo ngo nziyubakira. Arangije arambwira ngo nta n'icyo azamfasha. Akimara kubivuga, ndashimira Imana ko yumva ibyo batuvuga n'ibyo badutuka, yarangiza ikatubwira
ikaduhakura ikatuvanaho igisuzuguriro n'igitutsi badututse, ikagisiba imivumo batuvumye. Ntidufate kuko Imana yaduhamagaye n'inyambaraga. Imivumo batuvumye ntidufate. Umugabo yaraje arashaka arambwira ngo niwe Raymond, ndamubwira nti nigiye. Arambwira ngo ko Imana integetse kukubakira inzu mbigenze gute? Ndamubwira nti fanya mbio. Ni Kiswahili turakivuga tunasema. Umubwira nifanya mbi. Arambwira ngo icyo mbuze ni ikibanza. Ndamubwira nti ikibanza reka nze njya kukigushakira. Nabwiye muzehe ndashaka kubaka, araseka kubumba umunwa biramunanira. Arambwira ngo wowe wakwiyubakira sha. Arambwira ngo kandi uhereye kera urirarira. Ndamubwira nti nta kibazo, wowe mpi ikibanza. Yarambwiye ngo ugende uhitemo aho ushaka. Ancira umugana arambwira ngo zirabira na Nyabukondogoro nayo ngo mba. Yangereranyaga n'akamasa ka Nyabukondogoro katajya mu itsinda ry'ishyo ngo kavuge. Ariko turashimira Imana iduha agaciro bataduhaye irakaduha. Nagiye gushaka uwo mugabo ndamubwira ni ikibanza nakibonye. Yazanye ikipe ibumba amatafari amakipe 3. Yarambwira ati ndashaka kubigira vuba. Ikipe imwe ibumbira hari indi hari. Hanyuma inzu barayubaka arayirangiza. Ayirangije arambwira ati ngwino nguhe imfunguzo z'inzu. Hanyuma amaze kuzishyira mu ntoki muzehe ndamubwira nti ngwino nkwereke. Ni muzehe ntihariya ni muri salo. Kandi nabe mumubwiraga ndi seriye ntaseka. Ariya kiriya ni icyumba nzajya nijyamamo, kiriya kizararamwo abana. Ndamubwira nti kiriya ni magazi, ikiriya nzagihindura icyumba cy'abashyitsi. Muzehe arambwira ngo niba nta banga rihari burya iyo mugenda barabahemba. Ndamubwira nti Imana yacu ihemba neza ntabwo yambura. Iyo dukorera n'Imana yitegereza, ni Imana yanga agasuzuguro ku muntu yahamagaye. Muzehe ndamubwira ngo iyo dukorera ihemba neza ntabwo yambura. Arambwira ngo nuko mu idini ryanyu batemera abagore babiri. Mbonye imbaraga z'Imana ndazibonye. Ntabwo kwizera kwacu gushingiye mu bwenge bw'abantu, ntabwo gushingiye mu mbaraga z'abantu, gushingiye mu mbaraga z'Imana. Imana ibyaza ingumbi ikabyara. Imbaraga z'Imana zihesha abantu gukira indwara, bagakira ubumuga bw'ibyaha, bakava muri mayibobo. Uyu munsi akaba ari abaganga. Imbaraga z'Imana na n'uyu munsi wa none ziracyakora. Muhaguruke dusenge Imana. N'ikimenyimenyi y'umurwayi aje akambwira ati muganga ntabwo imiti iri kugira icyo ikora, bitamubwira ntumva nkubwire ni hari Yesu ufite imbaraga zirenze iz'inshinge, zirenze iz'ibinini. Ngahita mubwira ni are ndagusengera Yesu ahita gukuraho izo ngizo. Hanyuma urumva imbaraga z'Imana zirenga imiti nize kuvura, zikarenga n'ibyo byose, zikamesha no kugusengera Yesu agakora imirimo n'ibitanga byose yabisizemo. Urumva nta gisubizo nabura rero. Uje imbere yanjye nta gisubizo nkuburira kubera Yesu. Ndagira ngo uyu mwanya utekereze iminsi yawe ya kera, wibuke imirimo Imana yakoze, bigutere kwicira bugufi, bigutere kumva agaciro k'Imana mu buzima bwawe. Hanyuma dusenge Imana. Nawe wisengere ubwira Imana ngo Mana nibutse iminsi ya kera, ndebye aho ungejeje, ndebye ibyo wakoze. Kuko abantu benshi bagiye babyibagirwa, barangiza bakajya gukora ibidakwiriye. Ariko uyu munsi wongera umenye neza ko Imana ari Imana idahinduka. Uko yari ejo n'uyu munsi niko azahora iteka ryose. Hari umuntu uri muri iri teraniro utarakira Yesu ngo azamure ikiganza, hanyuma tumusengere by'umwihariko. Ndifuza kuhuza na Yesu. Turifuza ko uyu munsi Yesu yagirira neza ubugingo bwawe, ubuzima bwawe, akongera akabubeshaho bukaba ubuzima. Kuko uyu munsi uri mu marira, uri mu bibazo, ariko utanga igisubizo ni Yesu. Imana ishimwe. Namubonye uzamuye ikiganza. Niba nawe uhari zamura ikiganza tugusengere by'umwihariko. Imana yacu ni Imana ihindura amateka, ni Imana ifite imbaraga zo guhindura ubuzima, ibyo ababyeyi batashobora, ibyo abantu batashobora. Hanyuma wowe Imana iragukeneye kugira ngo iguhindurire ubuzima. Urahari? Zamura ikiganza nawe hanyuma tugusengere. Ndatekereza ko ibyiza abadiyakoni badufashe uriya muntu wazamuye ikiganza, aho abazamuye ibiganza bose bari batera intambwe baze hano
hanyuma tubasengere by'umwihariko. Abadiyakoni badufashe kugira ngo babazane n'abakristo bari muri mwebwe badufashe kugira ngo abo bantu baze. Imiruho yawe ni myinshi ariko Yesu ari hano kugira ngo akuruhure. Uribaza uko ubuzima bwagenda ariko Yesu niwe ufite icyerekezo cy'ubuzima. Imana ishimwe. Niba hari n'undi n'abandi baze, niba hari abari hejuru babafashe kugira ngo babashe kugera hano tubasengere. Nagira ngo nkubwire ko mushobora guterana ku bw'aba ngaba mugatanga byinshi ku bw'aba ngaba. Imana ishimwe ibazanye. Reka tubasengere. Ni icyemezo gikomeye cyane umuntu afata cyo kwakira Kristo nk'Umwami n'Umukiza mu bugingo bwe, gikomeye mu buzima. Bibiliya iratubwira ngo niba tuza akanwa kawe kizera umutima wawe ko Imana yazuye Yesu, yamuzuye, uzakizwa. Akanwa rero niko umuntu yatuza, ariko umutima niwo umuntu yizeza. Murakoze cyane mushiki wacu, nawe warakoze. Niba hari n'undi usigaye nawe naze rwose.